Ya murakoze cyane tujye kwiga indirimbo Papa ya Dorcas na Vestine iri muri key ya B major. Reka tubanze dushime Imana. Turagushimira Mwami Yesu ko turi bazima, icyubahiro ni icyawe, ubane natwe kubwa indirimbo tujye kwiga ndetse n'uyu ugiye kureba iyi video mufashe abimenye neza. Komeza kudufasha muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Ya turajya tugenda gahoro gahoro nyitangira nyicuranga tuyiga. Intro ningiye ni B major, E flat major cyangwa se reduce majeur cyangwa anayifata gutya. B major cyangwa se gutya reduce majeur cyangwa se E flat major B major iyi ni G sharp minor E major B major D sharp major G sharp minor sharp minor E major E major G sharp major G sharp minor E major C sharp minor F sharp B aho C sharp minor B major yeah sorry ni F sharp major ezikiranya B major C sharp minor F sharp major B major dukomeze D sharp major A flat minor, D sharp minor, D flat minor, F sharp major, B major, D flat minor, E flat major, A flat minor, E major. A flat minor, E major, E major, E flat major, G sharp minor, E major, E major, E flat major. A flat minor, E major, E major, E flat major, E sharp minor, E major, E flat minor, C major, Reduce major, Sol dius minor, E major. Do dius minor, fa dius major, si major, si major, fa dius major, mi major,
confuse me there. Ni majer. Ah, yung ayaman. Turi kwiga indirimbo icyubahiro ni cyawe mbere none ukagize iteka ryose mu izina rya Yesu kandi nsengeye n'uyu nguyu umaze kwiga nawe umufasha bimenye mu izina rya Yesu Kristo amen. Murakoze cyane. Yesu abahe umugisha.